chikwa. Tindiri bihembo bidasanzwe na Gorilla Games. Jakuri, playgorillagames.com. Jangu kanda kanyenyeri, umunane kenu kumunanu rwego. You bet it far. Umuturanyi. Komeje nagaza tubuza gutembera ngo tujye gisenyi turyoshye nagaza tuzana umwana mwiza nyine wabwira akakumva kandi ziko ngira inshuti none sereka ngira nyarega nta mutima mwe nari mfite icyo ntashakaga nako icyo natekerezaga ko cyaba rero hari uku kuna nawe bigashyo bigashyuha ukatwibagirwa ukibagirwa dire turimo ugashidukora uri kuba mu karuri sibyo ibyo nashaka nabyibagirwa ari kumva mubwire yaraka cyagitwa vugana byandi by'umunyejeriya yatwumvaga n'umuntu yaraka yaraka ipi rero ndakwinginze nibo nyubaha ukabure n'inshuti yanjye mbabarira umusaba imbabazi yandaka ni nayo nagari kumvugisha yatwumvise yatwumvise okay sorry basi sorry Okay, ngagendere umusembe babaje mubwire ko nyine ariza zageza mbwe ngo nyine ngiyewe ngigire plug nanye ryo naga ari uko ryo nabwi ko umwana mwiza ariko yumva umuntu ngo umusembe babaze arakumva kandi birangira nge nawe twiko nago nabaho nyine atari mu buzima bwanjye nyine twashkwanye sibyo okay okay nda turi inshuti keza nago bika twashkwanye nanubwo twahuye isko wenda kuri I'm going to go to the house. Turi sangapi msebe? Ndeba hano sangapi? Eh? Ariko wenda abantu nta namakuru mfite. Mbaro nsubize kandi umbwize ukuri. Iyi nzubamo urayishyura. Eh? Niko msebe, ibintu ndiko kubaza kutavuga wabaye iki? Iyi nzubamo urayishyura. Ntagarwe mbaza. Kuno kiba gicecetse kigize kimara ikerega. Ako da wenda wabona nta namakuru mfite. Mbaro umbwire washatse n'umugore sawugo. Erega nta nisoni uragiye mujya kwiba botike y'abandi. Hakuziko wabaye n'ikijura we. Ntago narize kuri n'urujura rugezaho nga. Mujye kwa ka botike kangana kuriya. Ese undi wizeye kirura mukobgara? Umwizeye miki? Hako wundi sandi kubaza. Sandi kwaza msebe. Ha soni. Utumva utubwira niba uri umukozi hano cyangwa ubyihore tujye gushaka undi. Uri kunyumva nese cyangwa wishyure oya nakuzaje kuri akubana n'ura mugore niba ari n'umugore n'ari n'umukobwa nta soni umuntu w'urujura akubwo mbarumbwiswe ubwo se wiringi kiwe ko atazagusiga wiringi ikira buri munsi uhunduranya abakobwa nkwinduranya umwenda hako musebe ubundi bona uzuye mugongo hako se ndi kubaza hako ubundi ufite icyo cyase kutari no kuvuga eh siwe mbaza kutavuga umukanya kaza gutanga raporo se bantware iki retse umugambo ubufite kutavuze se kutavuze ufite icyo kibazo nakundi musebuzi ibibazo umuntu abayifite byinshi none afite ibibazo byinshi bro ntukazana imiteto hangara uri kumva se ko kitari kuvuga gifite icyo kibazo niko kutavuga ufite icyo kibazo ko gisa gusa uzo umva ambon Bites. So. Ariko wandakari. Oya. Ese ngiye cyakwimenyera ni soni cyangwa Ntabwo ngiye soni ngiye. Umva nyine mubwire byari plaque mwa n'urasugo ubona ibona nagusenya kandi uri umu sheri w'umushiti wanjye. Kandi wabivuze. Oya nakinaga. Oya n'asega ngiye. Nyambo ntabwo yakubwiye yuko I'm going to go to the house. I'm going
Nuko tutari tumenyeranye nyine nagize nabonye birenze ndavunikana cyane. Nuko tutari tumenyeranye. Naho ubundi isha no namenyereza ati bona ko nani birenze. Ko nani birenze. Sikas. Sorry. Reba ndimo ndodaringi. Nta wundi buryo bamwerekamo se mudafatanye. Ngo sheri nyine nkubwire. Ngiyewe araje ansaba imbabazi kugira ngo twiyunge ariko ngagiye kugura akantu dusangire kandi nawe wari uri mu. Nta kindi kintu dukoze rwose. Hanyuma hano harimo botike cyangwa harimo costa wo mwari. Yari kunyereka amafaranga agiye kwishyura. Sindi kumwereka ibyo. Ibyo se biramureba. Yego. Keza. Babarira. Umva rewe ya wibira kana. Cyangwa n'uyu wakunze mbarekane. I'm going to go to the house. Niba umuntu yagutsinze ariko nyine kintu urimo navuga. Papa yibi gabanyije umunwa. Koze ko wabaye nk'ikintu cy'ikijumbu. Keka mwize kuri pe uri boss wanjye ariko uyu hanga turi mu mikino. Si nemerewe kubana twaganira. Urimo urarengera uri kunumva neza? Oya ariko naga ari ukurengera. Umuntu w'umugabo ufite umwana ufite umugore ahubwo uri buryo urimo urakina hanga. Urakina cyane aha ntagukina. Ndimo ndakina. Ubyo ndimo ndakureba hanga urimo urakina. Ndimo ndakureba nkabona rwose reka nizere. Uzi ko uri gucuruza ibirayi gusa. Umva amakarita ni imibare. Ni imibare pe. Wowe uri wo kubara amafaranga, uri wo kubyara no kugira gute nta kindi kintu bashije. Sibyo? No gusara. Ibingira by'amakarita byo biturekera ni ibintu byacu ni ibintu twa twarakinye kera. Twakiniye ku muhanda, twakiniye ku masorode kwa file, dukinira mu bari, dukinira mu mashuri, dukinira mu mafiere, twagiye mu nkiko, twagize dute ni ibintu babikomeye cyane. Kina roba. Ubundi se ufite iki? Ashwe dari. Na turufu ntaki. Kagushakira turufu basi. Kagushakira turufu byoroheye. Akira guhereza wayine. Kugira ngo wende na utsinde nyine bigaragare n'undi nawe kwatsinda. Ahundi ukira ubwenge cyangwa ntabwo njye ngira. Naba ntagira ubwenge nkaba ndimo ndagutsinda bingana gutya se. Kwenye mba mbufiti, nakuna wana fitugei. Luteme, ndi chichao. Ahanga wa makarita? Ahulize, yuhamo imana, ahanga ahulize. Siri. Katini, kukangwa njengo ndi zero wa amka. Vimbele kila fubasa. Chocho gusa. Please, don't touch me. Noneho ukongera ukamubwira ngo wimfataho bose nta bundi buryo ari kugusema imbabazi mutejyanye kurarega nawe wari wapfuye wumva uri kugusaba gute wandebaga mu maso kwana rutse nyuma wandebaga mu maso ibyo nabonye birahagije gatongo umva nkubwira ngiye ntago nakore kose cyo kuguhemukira n'ukuri kw'Imana ndakakubura pe urumva ntago nshobora gukora icyo kintu namushuti wawe koko ariyo wanzanye aha ngaha
ntabwo bishoboka. Kandi ibyo bintu ndabigusezeranyije, please, ntabwo nshobora kubikora pe. Kwari ukugira ngo twiyunge. Yego gusomora cyapfa biriya. Ubundi buryo rero ugikora ushoka byose ku buryo utamwegera ubutaha. Ujye umusaba imbabazi. Intambwe zingahe? Muri metero eshatu. Arumva ntabwo yapfuye amatwi. Naho uramwegereye. Siko nari nzi ko upfa bigeza abe umukobwa wanjye. Umva keza ntabwo mbikunda. Ngaho komeza ibyo wajyaga. Shirumva nabwiye ntuzongere se. Ntabwo nshobora. Nakajyana nagufataho nta n'ugwemerewe no kumugira namusuza kugira gutyo. Uwo ari we wese kandi ntabwo ari uyu wenyine. Si byo? Ngabyo birarangiye. Mbese twiyo nzira. Tugende nyine. Njebe waretse kundakariza umugore kweri mubaye iki ku mugore murakajije akavaho agatera urwari ndi mu gishenye nkagira ngo neza uzi ko nanyize ngo ni igisambo giteya ubundi jyewe ndagira ngo mwibarize nicyo urebera mu kingirane ikibazo kiriho ni iki ako Jeffrey sobizi ko turi abavandimwe ikarya umuguta urongeye n'ubungubu ngo turya abavandimwe turi isubize ko turi abavandimwe urumva nta kintu kimwe nakwishyura urumva kandi nawe ubona ubuzima turimo hari ahantu ba ukabona step yindi ukavuga akankurikiye ni step urumva njyewe nta kintu navugana nirinda urumva ntabwo yegezamo akazi urumva nza hano nagabizi yarahasanze urumva neza none se njyewe ibi yari yavuze yego ndabyumvise neza bishize ne mu mutone ku mutima neza ndabyumvise pe ariko nta kintu namushinja urumva yegara shonje bana amasaha urayabona kandi nange narabonye hari twareho genda gake none se niba bize kwa shonje naga ari wowe guteka iwabo se wowe batekera nyine nibyo nyendiye gusobanurira ngemba tekeye cyo twaraga kese ni njye mbatekera none se hari undi wari wasize hangahanga arabatekera wapi none se uvuye gushara indongo kwa kundi kwa ugiye kugenda ukajya gushara indongo mabara wapi mviyari ya kabotiki ni wumvu ni wankuye uvuye kunywa se wapi nsigaye ncuruza ari ya kabotiki
Nara sufite imirimo ibiri. Nyine narabonye akaraka. Urumva ko ngomba kubyuka nkagenda hariya. Ndasemusemba mubaze. Buriya arinda yatonganaga yarari mu makosa nangwa. Ya nago yari mu makosa nyine impamvu nakubwiye ntabyumvise byose. Ahubwo ngiye cyo ntegereje ni mabujagaruka tuvugane neza. Mbone ko niba byava niba botiki ngire ka niba ka. Cyakora hari ikintu kimwe cyo nagushimiye. Temisi! Ariko so utanyabije ntabwo umuntu yakumva. Ako weho igihe umuntu ndabayahereye guhamagarira inshuro zinga zose ngo ahamagare udashobora no kwitaba. None se uri muri amagamagarira hakurya y'umuhanda urumva nge nakumva. Ubwo se uri kubona izina ryawe ari ryiza kurusha agandi bose ku buryo umuntu azaje yirirwa yabize izina Temisi. Nyine ujya kujya byahiye. Umva nkubwire Fonsi. Muzongere kunyabiza ngende arabikubwiye. Wabiza se ngwabiza urabona nandi kwa. Mamagarira uje urumagara inshuri imwe ndumva. Urumva. Injuri imwe se urumva kwagira ngo amatwi gawe waragagurishije ugatiza abandi. Kindi bintu byo kuza uvuga ibintu byo kurya urya ryenye ntabwo ndi buryo. Arakubwira ute? Ntabwo ndi buryo. Aho se utekereza ko umuntu igihe cyose ari ukurya gusa tu? No kunyara no kugira gute nta bindi bintu umuntu agomba gukora. Umuntu agomba kwicara akitekerezaho. Uri kwikira. Na Yesu yamaze iminsi 40 mu butaya atarya wisha. Ahago rero ibiryo ari ibintu urumva kandi aha ntabwo ari namwe mwenyine muteka iki gihugu cyose barateka najya kwa bantu za nkarya najya kwa bande narya umva nafata n'amafaranga yanjye ngiye nkajya muri restaurant harya uranyumva neza aha ibiryo byanyu ndi muri wazi kiko ndi kumva ufite ibintu byivugunye ndagujya umva niba nta nabikubwiye uri mu bantu ba mbere kuri isi bateka nabi ibiryo byawe ni ibyanyu bari ndeka nabise buri munsi ndagohirirwa ibinundwa bikamanuka bikagera muri ico gifu cha ukagenda ukabinya ukagaruka ukambira none se ko muranga nuko inzara ngo mbereze ibiryo ari umuntu kurusha kwahira ngo wahirira iyi nyana ndago buri mwanya buri kujya teme ibashuka ingubite imbere uri wakoze nakoze kutamusubiza manya nakureba gakare nahereye kare ndiye ndebera mu kamori hari ya murebo ndeba nago mushubije nicyo urebera mbiye no kugareka mu gukiza ariko nta igi furuka mbaze urumva nzagumana nimo gukoropa nimukoze ibyumbu kandi yari yanbari wakaza kandi kumukora muri boutique ngo ya mama musebe nanjye ntabwo nakwifuriza guso uhamye mu mirimo yo gukora mu rugo nk'umukozi nifuza ko ejo nawe watunga isene ukamera neza ibintu bikajya imbere yari ni ikindi kintu cyo nari ariko se kandi cyo niyo nibaza umurimo wo kwiduka ubonye ute konzi ko mukama w'iduka aba hari yikorera ari ucuruza iyo dahari kawa ari umucyara we wowe bagushize imbate mu iduka ningana kuriya kandi kugira ngo ube yuri umukozi ne boutique isigaye ni yacyo ni ya Brenda se na narinda ya ni yanjye ne Shiba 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 ni nde so Shiba wa mugore wanjye waye ari umugore wa kazungu basigaye ni umugore wanjye ibyo none nko kubyumva nako ndi umbyumva neza musebe ubu sufite abagore bangahe nzira Fonsine sina ndicyo furibyaro cyo mfite urabizi tonatandukanye ufite iyo ndubu ngubu Shiba no mfite none ubu ngubu none se mfite ni iduka nyine twabonye aka boutique ubu ni njye nsigaye nkoramo mwaraguze se ibintu bigiye mu cyane wowe ufa kumenya ko ndi mu ka boutique ariko musabe ejo wagufite ahantu kuri sene ukanyihisha utanya no ngura za maduka ubu ngubu wishyira amaduka mu itaho nanjye mba ndi hamwe nawe Urabizi ko ntabwo nakwisha Jofu. Kari. Nta kibazo. Ariko kandi wibare kuba umugabo guceceka kuriya nibyo bintu by'abagabo. Yagiye mu mbaga guceceka kubera ko Linda nta kintu twavuganye. Noneho rero nuza kureba yongeye kugaruka kongera guhamagara. Noneho mureke. Mureke ni ukumwereka. Nta kibazo njye. Kuko kuvugana nawe kwawe narinda nabi. Biba bisa nkaho nanjye birimo binzaho kari jyewe nawe turavukana. Ndabizi. Kari Musebe. Sawa urakoze. Urakoze. Ndagujya ngende mbigi. Ntabyo njya. Abate bari kuri ngene. Nabiryo byanyu ndi buryo ndabivuze. Genda ujye kurya. Wewe waguye mu nda ngumuhogo. Wasiba kujya. Nani ubwo nongera kukuvugisha. Urorere. Kandi te mumva ngubwize ukuri. Ngiye kugenda mbijye nduze kuza kumbya ngongo rufanzi ngo ndihira ibiryo. Gusyu shogoshera ndakubwiye ngo genda. Temi gusyu. Vuga gusyu. Dore nciriye ahanga. Vuga ngo iwacu do izina ry'Imana niba niyo mwijuru. Aho kugira ngo ngende nawe. Ndabona mwijuri byumve. Ayi we da. Ngende mbigende kubijya. Dore nsu musaraba nkurenga ngire ne. Ibyo ari byo byose. Ngo musaraba washa kugugu. Do aka karakajya aha ntago ushobora kurya ibiryo byawe. Ndabona karahajya. Kuko ndabizi ugira inda yakunaniye. Ndabona ndagujya. Ntabwo ndya. Sawa. Kandi ngiye kugenda mbiki. Ha teme sabwirirwa. Ha.
Hano umva ibintu byose ari ukurya, ari ukurya, ari ukurya he? Mu cyek teka no kurya. Ha kirishye umuntu akora. Ari ukurya. Fe gukora moda. Tazagira ngo ndabasuzuguye. Ariko ntabyo njye ngukora. Ma, it's a brag, it's a bro. It's a cabinet, man, that is a monster. Man, this is a dan. It's good, my tweets, man, you look one way. Hey, it's a good game, man, bro. You must in the shaka kuma beer in whom Bokozi Jezaga. It's in the car. It's actually Bian and Habitat. Nuko ntegereje ko bose asohoka. Namara gusohoka ndahita mfunga ubundi nandeva niyo ngiyo. Oya umwotsi nawo sawa reka mbanze nkora akazi narangize. Oya nta kibazo biraza kugenda neza. I'm going to go to the house. Was mbona buri gihe buri gihe plot buri gihe plot ewe mubyiri njewe mva hano usubunda kokarengire njye narwo ndi kubyumva wabonye ko wa mugabo yatangiye kugira effect ntago gishaka kugenda ntago ako riko mubyiri shaka izi service cause turi nshutse ko mubyiza ukuri hari umunsi uzahura no muhungu ugukunda ukamukunda none yo kurusha nuko gukunda ubundi ugasara hahandi uzajya umbwira ati nyambo nago nari nziko ibintu bikubaho nanjye bizamba halo kalame sheri none se ubwo urashaka kubasaba ngo kuzajyuza ugakorera I Kigali ubwo bivuze ngo uzaza gukorera Kigali ryari bibasaba nta kibazo uko nyine uko wasaze nawe bizakubaho kandi uzambwira ntuzabimisha Mania na gari taxi. Oh yeah, ziri hara hiri ziri hadi. Sugrumba na kubeisha. Jagaji mnyo kama mbiz. Nse. Mbono gire rero. Ya patisi ya ba karine. Ndikubwira ngo gabanya kadenje. Akoresha n'umunota ngo patisi. Sugrumba ndabizi. Dukuru twacu nawe twatuvuga ngo turikire kandi ndabizi ko nshyize. Ukuru tutigeze tunavuga ahubwo turi hari ibigabo byinshi uri mu muhanda nibwo. Ariko nacyo one day uzaza nyine turi babiri tuganire. Oya genda ugura mu taxi mu nzu gusiga ndabona ariko si byo. Kandi thank you. Yego shaka namba. Okay, I love you. Meze neza.
Ndi mu rugo. Irungu riba ryanyishe ndi mu nzu njyenyine. Nakubuze. Yo furese bamukura he na ba Brenda bagiye mu kazi mba ndi mu gipangu njyenyine. Sawa kazi keza sheri. Ndagukunda. Sindaza kumenya ngo ufashe iki nimba uri kumisha mu bintu byawe. Nibyo byahiye. Ubu mwagenda mu gatapfuna. Ko mundeba se nawe. Ndanzara mufite? Genda ubwire bose ko ibyo byahiye nyine ngo umugore we nawe azajye. Bona mwanze guhaguruka wagira mwamatanye n'izo ndebere kandi ngende ndi mwibwira. Rufo! Waretse se akagenda akamubwira bitwaye iki? Ko wari wamwihoreye. Papa yi, ibyo byahiye? Papa yi? Ha, uri kwibuzabuza ndabuze ukuntu natetse noneho ibiryo biryoshye nakubise mu cyakirungo bitaga sante. Ni bara sante tangawizi. Oya asante cyaka indi kibaga kiri umuhondo mva biraryoshye. Ngo nujye kujya. Ukunde banga mesi tukora. Ndagujya. Hakubundi mwese hano mwatewe n'ibiki. Ndago mugiye umunzi. Ubundi nari nishanu nta kubikubwira ngaho ndi mugore wawe. Yewe iko bundi nanje nari mwishanye ngubu nari nifashe ndatoromoka ngenda kugira papa idi ngazaje ngaho ndu umugore wiyicariye aho ndushobora kugenda kubimubwira umva murorere mwanze kujya ibiryo bigishushe n'ubundi ndanumwe nabyaye n'umushake mubwirirwe inzari bajye mu bijye byaho rwoje n'uso sina nakubujije umva nasibazo reka nze mwibwirire. Gato yenzu ntoyemo nyine hari umuturanyi voila noneho sinjye hamagara Rufonsina wanjye umuturanyi yabaye umuturanyi nanjye narebewe banze nsigaye nkunda umuturanyi